inkubisi yamabye irayitarukiye inkubisi papa cyangwa uziko peti yigeze gukora urugendo avuye hano mu masaha saba z'ijoro agiye kureba umuntu bamurangiye rubavu ati uyu niwe uragufasha kuba wagarura cano yawe kandi aya masaha nagera utaramugeraho twebwe twirinze kubisukari ngo ibimonyo bitadutarundagira duhitamo kwibera umunyu ariko iyo ufite ibintu udafite ubumuntu bijya bintabari zero yo kuvuga ngo muramara gusinda ibyuma mukajya mu interview bw'amafuti kumvuga nabi ngo harya ngo mwaranshyinguye nako ngo mwanteye umwakuda ahubwo mujye munashimira ko nasize mbubakiye cano ubu ikaba ariyo ibatunze don't choose live hafi hafi rekerekerika yamai ariko se abanyamakuru nuko bakwirukira mu kigali ahubwo se ndahe Kimuramage muramwe abonakere social media ngo nakere nimba nakerewe kizi social media zisigaye zarabujije abantu kuba serie umuntu nka ukora kuri televiziyo ibi bikoro ntago bisebe nta bintu uvuga makuru nta bintu by'ubusere bose bibiki Ibi bo nakarekereka. Byari za 2010. Papi. Wenda si wowe ufite abana nanye ndabafite ariko abana bawe niba kubona uvuga kutari seri. Pita gira abana. Pita iyo mesa rutangiye. Ibyo bintu tangiye kuvuga bya abana n'abashinda bahahira. Ese abanwa amata bose boro inka. Iyo ibyo bintu tangiye kuvuga byo kuvuga ngo abana biratuma tuma message umuntu yanditse kuri YouTube ariko reka nyihorere. Ni ngarago. Nimwe mumamagaye murambira ngo ko nakere. Ubwo uhamagaye yitwa nde bwana munyamakuru. Ibyo byose yamubwiye ka duhagarariye. Yambwiye ko bahagarariye. Ntacyo ko yicheka mama. Ntacyo rata papi. Ubwo yicheka mama. Bagaye ndi mu kiganiro sana. Ariko papi. Kibazo papi ageze hano buseriye ndabusa neza bro. Bari ko ambwiye ko atari seriye. Oya ngende seriye. Aho iyo dukore byinshi si seriye. Ni wowe wigisha ni wowe warangiye uri mu kwa feri babo. Ni mu Kigali Clipper Zone. Ndekare kandi. Yewe umuntu nyogosho ntabwo ari muri Kigali Clipper Zone. Niho. Ubwo rero waramwespiye babi nyogosho. Umuntu bita Amuzose. Ubwo rero waramukopeye. Amuzi. Ubwo waramukopeye. Akamuzose bapikiwe na. Namukopeye. Ibyo bapasi. Ibyo extraordinaire. Ibyo turakomera nyanga. Ubwo waramukopeye babu. Tuye tuvuye. Shira biraruru. Ibyo bapasi. Ide ide nande. Arambaza ngo ibyo upfa ngo na Amuzose. Ibyo bapfa ndabizi. Amuzose ni ide. Kandi pitera. Ura nkuroga gatune tuzuma message iri kuri YouTube. Yewe se, yewe babu, reka nkubwire. Nese wayisome. Babu, nge nta kintu kibaho ntaravugwa. Ubwo urumva hari aga. Nago bakuvuze urubwa urubwa ruramubera. Wose kintu abantu bataramubwira ni iki kibaho. Niki bataramubwira. Gaho kivuge twumve ko. Niki bataramubwira ndavumbuye. Umeze neza. Ikintu bataramubwira. Ahita birwanira ngo nyivuge. Urubwa nawe ararukunda. Bara ari kumva ngo yamishiriye ngo ari akantu ngo ari guhisha ngo ari. Nese ubwo bakurikiye YouTube nibaga Ati reka ngutange mbibwire icyo cyose wara bibwira umugore wanjye gusa harya ngo mbihe ngo byageze yahise ajya arayivu kuri Instagram yahiye umurizo ihene yahiye umurizo iravuga uti burakeye bahabona ngo iki ngo yahiye umurizo iravuga uti burakeye niba habona Babu rwose nta message rero nakubeshya abanye bashake ubonye ibikangisho nazana reziziritse nyine reka turebe message kuri message yarakuvuze hose iyakirire papa ahubwo we guta umwanya nge ndakakurebera ndabigu promisinze ndakivugira nakuri bubone iki se batarambuga nge nagarebe bavugaga eh ni ngewe oya ni hindeze ni ngewe kandi urumva nsebye dukorana nawe wabusebye nose wanze guseba Ntabwo nabyanze ariko narwo nagiye kubihiga. Ntabwo ushaka kumugaya. Se ni iki? Ese ugenda wiruka nkuhiga guseba? Guseba se byishe. Mugani. Guseba byishe. Nubwo ntawe byishe. Ariko hari abantu barwara depression. Ariko wabyirukanye. Biturutse mu guseba. Urugero. Oya.
ntago nabavugira hano ntago ari byamamare ubwo bushakashatsi wa umuritse ubukoreye nuka yotangize intambara utayibusoza ubwo bushakashatsi bwamuritswe nande ryaye ose none siko yabwiye platini ngo ntiwane minute mani ninge gusa ari indirimbo niyo nama nange mbaye we ubwo ngubwo urimo kugera ikirenge mu kibigwaye oya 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 papi warura horata ntahageze ariko papi nawe urumva twika cyane oya kandi kukubona imihanda trending ahantu hose iyo ndi yamye mutubuzi ubuse iyi mihanda kuva 2010 pita kubizi ubwo abahinzi igishanga bamaze gusarura ibinganiye mwaretse n'imbuto zacu zeze zigasoromwa ikibazo kiri ikibazo kiri none sugize ishyari ryuko ndi gutrending ndishyari si ibintu byanjye ubwo icyo nicyo ariko si wewe wa mbere uri mushinjije icyo ni cyo mbere mushinjije icyo ni cyumweru cyanjye nica abandi kizaza papi urumva ase papi bundi gutrending cyobora kuba wena naramusanzemo cyangwa byari mushinjije pita nari gusanzemo managing Benzo wibere ya Paulo ariko ziko Benzo kuba rero ubu ngubu wabuteye imbere nje nta kintu ndageraho ntabwo nabura kukubaza ese wateye imbere Benzo ya managing gani ni muri umuntu wa mikorojeni Oya mukuru wa mikorojeni. Ni mukuru wa mikorojeni. Ni mukuru. Ko wavuze se bushize. Yarabihakanye se? Ya usoromye musumba yanganira imutokoza numbaza amasano sinza aho bavuka. Ariko era mu managing. Era mu managing. Aririmba Neema. Manager ntizuganya nanye. Nakoranye na Bruce Melody. Neema Neema. Neema nakoze tukira abana. Kumbe ntago ngemba mbyibuka. Eh ko ariko oya ntago nibuka niba melody nibuka ntago nibuka niba melody ari muri Neema oya ndivuga bakoranye na Benzo umwe wari rimbye Neema bakoranye Neema yeah oya bakoranye ndirimbo yitwa ku kinone ko bati bakoranye ya Benzo na Bruce Melody so ya bahora ni yes hey happened kubaho ya oya ishobora kujya simbi yakaze kubaho kera Bruce Melody akiri mu beka manager akabatabizi se eh oya manager kandi akatanibuka kwa se yabari yo bitaga nzabandora nari mfite mu papa witwa ganza bandora karadiri bari nziza kaze nka kurebe niko kaze nka kurebe wakabye none urumva imihanda yaradusaraje bavuze ngo tanye ngo kuri trend ubwo nanjye igihe cyanjye cyo kuzima wasanga kiri gusatira ndashaka iba waretse icyo gihe kikanya kira ese papa wujya wemera ko umuntu azima tu akazima kabisa yitwa inzira Imbo yitwa inzira. Inzira rat. Nanye niyo nakekaga. Inzira. Manager. Ariko Melody ntago ari muri video. Oya Melody wera buzije je nibuka Benzo ajya mwitangaza makuru ngo Melody ngo yaranyiriyeho ngo gumaguma. Ko Melody yakoshorinya abantu kuva kera nico ngiyese. Uretse. Sibwo nibuka ko nyuma y'iminsi mike Melody yasa ku mubyeyi. Cyo cyagihe Benzo se yasinzira gikirike pare. Mwamaye bipiri mu stage ya Peri yaragiterura gakira kintu n'ukuntu nesha. Kwa mwaiki. Ngomwamukwise peremosi. Arasinzi. Byamapine. Indes. Muhanzi wawe. Benzo. Ngo no ngo kubera. Njye numva babwiye story ngo no ngo kubera kuna kireshya no kuna resha ngo byagiye kutinkora yakegeka. Ariko ntago muri serie kabisa. Babo. Ngo aracyegeka. Ntago muri. Undakirwana. Eh icyo gihe wari imihanda nawe papi? Eh nari imihanda. Ubu cyo gihe mu mihanda wakoraga iki? Gitangaza makuru oya Pita ari manager ari umunyamakuru Pita ari umunyamakuru ari umu DJ ari umu DJ na organizer ye ari umu DJ 2010 cyane yateguraga nibitaramo yateguraga hari ibintu abantu bamvugaho nka yavuga nti hanyuma byageze kumva nanjye simbi oya cyugeze rena nawe umu DJ koko kandi bavuga yuko ari nuza mwigishije hanya ko nibuka ko yari yabaraye umu DJ bavuga nde cyo gihe ari umu DJ hari ibintu abantu bavugaho nka yavuga nanjye singe kabisa nose wa umu DJ agenda aravuga ngo yaramwigishije abigishije 2010 nuwe inde wigishije Peter DJ witwa DJ Renzo oya umu DJ wanyigishije yitwa Chirumatic Chirumatic twanaga Achirumatic w'umugande wakoreraga tape pa yarakoze hano yakoreraga nakoze hanga umudije wanyigisho ina Chirumatic abo bandi bose babyitirira simbazi abo ngabo ahubwo narabigishije ahubwo ayo mazina ajejo nkuru rabyo buke gasanga rwarabije ejo rugahumba kandi ejo wasanga warabonye ari cyo yazanye kudore ko nikururira umudije koko 2010 dore ko nikururira ibyi warahumbije 2010 Chirumatic yari kukwigisha ntabwo ngiye nari nakabaye umudije cyakora wenda Peter nyenyeranyije yabarize nko kuba DJ nka 2016 2014 ugasanga ahita aba top 10 umwe mu banomini ariko muri top 10 kamabaza murimo gukora biography wabugane siwe wayizanye umugabo ni legend yigendera urabona kwibaza wowe wabizanye
Uratubaza. Kumurimo kubitindaho cyane bamwigishije muragaruka no kubamugaburiye. Ubwo ejo harabaza ababihitira kubanyishyura na Minerval. Ariko reka ngira abantu baratuye mba bera gato fita. Ariko se wowe turi gukora ikiganiro cyangwa uri mu tuntu twamazimwe hano ngo bose ngo wabaye nk'akana kaje. Gayiwe ngo ese we. Ka na na telefone mfite no redire biru. Ngo pe ahita na gahishe. Oya na na bihure niyo telefone wowe. Wakuze kubwanwa bumaze. Ndikubwira ngo akira neza papi mu kiganiro tutangira. Twamwakirie papi yani yakiri. Ke ni yakiri. Na ikaze mu rugo. Bagwa kukunwa se. Hano dutanga nako kunwa. Muhe murabi. Ntabyo unwa nca. Ushaka ibyo kurya se hano twetwe? Agiye kumera nk'umuntu ujya gusura abantu bakamubaza ngo uranywa iki? Naje ndiye ndamwamaze kurya. Mumeze muterata kuri BTN. Ah turashima Imana witeka aracyaturinze. Ndabonye mwaribarutse n'indi channel. Eh dufite channel ya kabiri yitwa B+. Yego. Birimo kugenda neza. Babwiye ariko ko ngo washoyemo imari nawe uri mu banyamigabane. Ndi umukozi nk'abandi. Uri umukozi nk'abandi. Eh bwake nka deposa naha ngaha n'ahandi bakambirindo bakavuga ati gendere nka ushaka kandi. Ndacyabashije gutungwa n'umunwa witeka kintije. Ubwo ngubwo ugimbye babwiye ati ari kwanyoko. Evavu. Abafana bawe turagushinja rero kutaduha cyane ibyo watumenyereje. Utuntu wakoreraga kuri territory mo Ndahiro Valens papi bitiye ni guhiga amafaranga iyo maze kuyabona ahubwo wasanga ahubwo wasanga ari urimo kubinjinja ntabwo ukora twiki kandi nanye nivuzemo mu bafana bawe eh warize ngo ndi babandi bavuga ati abafana bawe ndimo abafana bawe turagushinja kutaduha ibyo watumenyereye ahubwo nuko nuko ubwo mwabirambiwe mwabyumvishe kenshi murabirambiwe bazika rimwe niyo mubyumvishe mwumva ko ari ibyatambuye cyose hari umuntu ubusa ntakora ubwo ngubwo nibyo nakubwiye ngo ihene yahimuriza avuga ati burakeye bahabone ubwo buracya ndi wawe ndi ku covering isi wa wajyanye muri expo kubera igikondo ese Peter wa umunyamakuru wambwiye wita iyi nkuru yitwa ni rest in peace barakoranye nawe urusha amaboko bamwirutse bashaka kumugonga aragendera ku ipa yimwira muri brigade avuga ngo iki araje yo ni umuntu tapaye ayimira yarafite moto ya date yagendagaho icyo gihe twari tukikora kuri City Red yego ageze kuri kira cyapa cya taxi kuri 40 hazi modoka ya Hilux double cabin iraziza zidi passe zindi imukubita inyuma aragwa ahita agukora yirukanse yirukanse abaturage babayibonye plaque Celestin ababajije ariko ubwo ibyo byamubayeho hari indi modoka nimugoroba babwaho yari yamwirukankanye ari rukanka aca hano dialogue imodoka imwirukaho aragenda aracurika arangije ahita agenda yinjira muri brigade akizwa n'abapolisi icyo gihe urumva buriya ngo iyi ntinyi ntikwirwa mu gihuru ku munsi wa ukurikiye indi razira mukubita double cabin razira mugongo aragwa ariko mukubisa igihushuka arangije ahita akora inkuru ati ubwo nangeze kuri 40 imodoka yaje ifite plaques n'izi bigaragare ko yangonze ibishaka kuko ababibonye babishimangira akaba abajije umuntu ndavuga ati ubu polisi ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda rikomeje guhiga bukwari y'imodoka ati twegereye oya mu victim wahuye niyo manuka ubaza uko byagenze Celestin wabita wabibonye gute agahita yisubiza nitwa na Celestin ntabwo ariko byagenze bera jo bivuga aravuga ati yihaye interview ariko yihaye interview njye uyu modoka yangonze ibishaka ifite gahunda ose iyo nkuru yabaye yaratambutse yabaye yaratambutse ndatambuka ko ari we wari chief editor oya ni nawe wari uri gupresenta amakuru ahita yimwaye itari no ku rupapuro yayongeraho iyo nkuru nayihera burya Celestin yarangwaga n'udushya twinshi ubundi akoreye mu giti ari ikindi gihe yakoze inkuru yakoze icyo gihe inkuru imwe n'incamake icyo gihe chief editor nimba yarusakima nimba yari patos umwe muri abo inkuru
batavuze muri editorial meeting ntago yagombaga gutambuka kandi umusaza akaba yarakundaga kwifatira utuntu twa duhugiyeho kudute kinkona wafa ngaho abantu kuna biri bugende abana wapi abaraje hereye kunca maki inkuru ihetse izinda itahera kuri ya giti ahere kuri ya giti bamwinjiranye muri studio ayisoje ahita avuga ati nshimiye abari bakurikiye amakuru aravuga ati mu byitse tugano no mu bikomeza ahita nigendera bamaje batiste n'ibiki bakoze ahita yirukana kuri radio biba ngombwa ko Kevin yongera kumubaza amuhamagara aramuza ati njyewe barandisturbinze ni muri studio ute banyinjirira ntago ari we wahinduye amazina kuri radio yita umucuruzi wari wamuhaye amafaranga oya Wihinduye amazina yakoraga kuri ya radio ya Kaburo. Akunda gukora ibiganiro by'ibitaramo nimba asigaye gikorera hano. Oya seka. Akora hano ibintu by'igitaramo. Wazamuhaye akantu akavuga ati amakuru murimo kuyagezwaho na Rugemana. Zamakagite. Imyanda yagiye ikora ibintu byinshi cyane. Buriya icyiza kiriya gihe ntago social media zari zakabaye nyinshi ibyari bitarabaho. Iyaba biza kuba nko muri iyi myaka. Tuba dufite ibintu byinshi cyane ku ma TikTok, kuri ama Instagram byari kuba byinshi. Ariko kiriya gihe hari n'ibyatambukaga none ntihagire umenya ko byabaye. Nicyo cyiza cyabyo. Aha amabara yabereye muri iyi mihanda. Ariko imihanda iba ifite amabara menshi. Nanjye nzi umuntu wakoze afishe ya Sake ayiha Danilo Rurema arayipostinga. Hari umukire yashobora gukuraho ino. Kagiti se? Hari umukire yashobora. Umuntu ndamumenya. Amukire ku baterankunga yaravuze ati umukire ndayamukuraho gute. Akora igitaramo kiza kidahari akora afishe akiraho. Cyatewe inkunga na hari n'umuhanzi se hari n'umuhanzi bafishije Musanze darure makora horekege ni uzu bari biharawe gucika ibintu byari biharawe cyane hari n'umuhanzi nzi kandi ukomeye Musanze baramwafishije aza kumenya ko bamwafishije kandi atazi icyo gitaramo arangije ajyayo anasaba mikoro ajya kuri stage arakubita uwo muntu nubwo utamuvuze ntabwo yaba atari umwami James arangije ari icyo arangije yavuye stage ajya kuri police ati muze mu mbarizi ikuntu banyambura ntabwo ari King James ati twara amamaje twa papomine asigaye kwicyura uwo muri King James niwe wakoraga izo boro byaba bya kera byo kuza umushyira kuri King James ntabwo yagera kuri iyo ngo iki yavuye stage niwe ahita avuga ati ajya kuri police police ya muzi ikorera he njye nashatse DPC Mariza baraza nyirake baravuga ati njyewe twaravuganye yafishe turavugana iki kandi uriya wafishe ntataramiye abaturage twavuganya ngahe ati reka njye naramira yangahe polisi bati mwamukoresheje abaturage rwose batavuga asubire hadu ifungo ayavuye mu birayi avuye mu mbara suka yavuye mu bire ntabwo wakwitwa umwami utari umwami oya ntabwo ariwe mani njyewe niwe urukoma uwo muhanzi sinzi mubuze ariko ubwo umwivugiye ni akazi kazi ugiye no gushaka DPC wa Musanze ngazamwishyurize baramwishyuye kandi noneho yahise ashyiraho n'amafaranga menshi yahise avuga sitandari nyine isanzwe Sayine Zuzu yarageze ku rubyiniro ntiyishe amasaha ari muzima nta n'ikintu yanyweye ava atagonga mikoro na bafure bakayakuramo ariko iyo ni fresh kuko kera habagaho imico n'umuntu akaza kuri stage yise undi muntu urabona nta internet yabagaho cyane ukahita uzuvuga uti njye ni njye Phil Peter DJ Phil Peter uhita ukubitira abantu abakubitiye rubava bavuga ati yise kamishi se none se hari n'umusore wajyaga agendana na Riderman yitwaye Muizo Muizo yigeze kuba idukora ni Nyamirambo nawe uri mu bafana Nyamirambo Riderman yaje kamenge twazamutse arakubita kugeza saa sita zibiri tukicaye dutegereje Riderman ntiyigera ahagera kandi bamutangaje umunsi wose
Evan, bivere. Aho rero yagenda akikorera bari ko yamu. Ari gute waya mu. Kubera ko umuzo yakoraga backstage ya Riderman, dare rashobaga kuba yamurira ko kuri byozi. Eh. Hariya paprika vukira w'ikigari. Biragufasha iki? Yahoza twigisha ngo tujye tutari inkuru ngo zifite icyo zifashe ko mutareka ngo nsubire. Ibyo bintu birakufasha iki? Birafasha kuganira n'umuntu. Inkubisi yayo yarakize. Mbaza. Wewe arese ubugendo gutanga ibibazo birafasha kuganira n'umuntu tuziranye. Mugani. Erega nibyo papire reka nkomeze guha impamvu zanje. Nta mpamvu yo kumbaza nimba ndikavukira. Mwese sicakubisubiza n'uburenganzira bwawe. Ufite ironda kare. Ndwese uburumva agiye kuronda. Kucyumbaza. None ubwo leta y'u Rwanda yandika kundanga muntu w'umuntu akomoka n'ironda karere. None ngo inanga muntu kugira ngo ubone mwini. Nayo chaka kandi uhari nyirayo mfata igipapuro nyiracyari. Nonese irugena polisi kakubira ngo zanjye ngombwe byawe ntago ibikubona. Nibikubona. Ntago ngiye barambaza indangamuntu. Na polisi uransaba indangamuntu. Yitwara neza. Ngiye ndikuye ngo mu Rwanda ibyo nibyo kuri leta ya kera bakoraga imikwabo ngo zanjye indangamuntu yawe. Haki imikwabo iracyabaho. Iyo hari icyo baketse. Yego. Iracyabaho. Ntacyo ukekwaho. Bane ntongane. Wena ndakeka uko kubwiza abantu kuri cyekwa ko ngwagiye muri America agiye kurongorwa. Aha, agiye ngo kurongorwa. Okay. Ngo ne yagusubize nawe. Wese ni yakubaje. Murakekwa icyaha ngo agiye kurongorwa. Wataye urugo. Kandi ibuna ringiye kurongorwa. Kandi abana yarabasize muhanga. Arasenye abana. Ariko ndavuze ngafite abana. Kandi yanatangiye bivuga ko. Ye abana ndabafite ariko ntawe mfite muhanga. Bafite henshi mu gihugu. Uburyo uri kuvuga se ko ari umunyonzi muhanga atari byo? Oya ntawe mfite muhanga. Ariko mbafite ahandi henshi mu gihugu. Arabeshya arabimu. Ariko ariko itegeko rivuga ko ugomba gufata umwana wese nk'uwawe. Ariko muhanga ntawe. Ntawe usigara ibyo. Kandi nibyo. Buriya nayo kubwiye ko abanywa amata bose batoroye inka. Filipe afite abana nta. Ako nubanza akagufasha cyane. Katagufasha kuba yanywa amata atoroye. Eee cyane. Sebe kuri gukwepa ibibazo byanjye kandi byaye. Ntacyo nakwepye ndavuga ngo icyo ngicyo ntacyo nkivuga uko nacyo kigira. Ahubwo icyo ni igisubizo. No comment. Cyane. Nese papuri ingaragu cyangwa urubatse? Ndi umugabo ndubatse mfite umugore n'abana n'umugore wanjye yaje amerekeje urambaza ngo mfite umugore. Nese murumva amakuru tutayamenye. Umugore yaje guhereza. Ariko papi, ariko urabona umugabo aherekejwe n'umugore. Umugabo aherekejwe n'umugore. Ubu nuko yese yitakuma. Ubu yaba madamu adahari. Ariko utavuga ati. Ariko nese hari izindi nshoreke. Ariko kugira ngo oya ntabwo ari umushoreke. Ariko utavuga ati umugore wanjye ni hano. Nonese muri iki cyumba ko harimo abagore benshi wawe ni wowe. Mugani, naduhishurire. Fata umugore wese nk'uwawe. Mugani nimufata abantu bose nk'abawe ba nyina burumva nyine. Ba nyina nabo bari nk'ibisubizo. None ubwo ngubwo nashaka kukubaza itandukaniro riri hagati yo kurongora no kurongorwa ni irihe? Icyo kibazo ndakigusubiza nshizamanga. Umuntu warongoye cyangwa umuntu warongoye? Umuntu warongoye. Wowe wowe nge narongoye. Eh. Ko yararongoye. Narasabye ndakwa nkiri tari cy'ubukwe hanze barabutaha baranyambarira bari yajira nagutwereye. Aho umuntu warongoye. Ukubyumva? Naho ubu abajene ngo uyu munsi wa none barashaka visa bakigira kwibanira ngo gwe warabonye ngo umugore wangu ari mama wawe irorongoma. Ariko uriya mugore uri kwitanya. Mama wawe irorongoma bari baramujyanye kirya giye babivuga. No mu bubirige. Si wo muri gari waramujyanye. Reka wenda buri gihugu niho mama wawe irorongoma bafitemo umuntu. Ahubwo awirorongoma bafitemo umuntu. Mama wawe yafata babiri. Uwo mwitirira. Abajene bakishakira visa. Akaba aragiye. Hano mu Rwanda ngo umukobwa uzanye ngo igikapu cyitwa ngo nzaba ntaha ngo aba arimo ikariso yo guhindura n'akajipo n'ibindi ngo yinji. Inkuru se ntitwayikoze imuhanga y'umusore ngo wamaranye n'umukobwa ukwezi yarangiza akabwira mudugudu ati mumfashe mumfashe muze mumurira aha ngaha. Umukobwa ati nashaka imerekezo y'ibihumbi 30 ati reka reka nagwe ibihumbi 8. Arabyo muhura n'inkuru kabisa. None rero umuvandimwe nawe ngo yishakiye visa. Abona visa. Yaje kuyibona se? Nayibona. Cyarange yarongwe. Yagiye muri America nkarongorwa wowe. Cyangwa uravuga kuri arayo wende ijoro rimwe? Ajya. Akagenda mpaka mu. Yagiye ngo mwiba. Ubwo mbwira. Ariko mwibanga rikomeye naje kubona mugana bimereye neza kubikweta bimeze neza cyane cyo yari aho. Ndavuga ati sha byanze bikoze mu kecuru bicuri kuba afite imitungo myinshi. Izi nkweto kwa Philip Tatazi yambaye Kigali. Noneho rero abasore bagenda bucece. Twirirwa tumbaza umugore kandi mfite umugabo.
sinkibyo si kiba guhohotera bashaka kukugira inshore barashaka ahubwo bakuhagahenge kabisa ubwo uzongera kumbaza ubusa wumve nkome uzongera utegarugori ubwo uzongera kumbaza ubusa sha Ese. Ayo nakaga bikomeje kugorana kabisa. Ibintu bikomeje kugorana. None se papi uracya managinga papa cyangwa? Papa cyangwa ndacyamufite mu biganza byanjye. Kubanje kubitekerezaho kabirira. Kubanje kubitekerezaho kabirira. Ubundi hari uburyo buri muri management. Management hano mu Rwanda iri mu byiciro bibiri. Hari manager ugutama amafaranga do a a z de byose bimubazwa. Ubwo ubundi tumwita umushoramari cyangwa producer cyangwa producer nabyo. None hari n'umujyana mu by'ibitekerezo n'inyunganizi. Executive. Hari n'umujyanama ari no mu manager mu bujyanama n'inyunganizi. Ni muri urwo rwego mfitemo papa cyane. Kandi ibyo ni ibyo bikomeye bya buri munsi. Afite uwe investing. Abantu benshi rega bafite amafaranga batazi kuyabyaza mu bujyanama. Nawe ubaye ufite ibicero z'udutemo rwose nta kibazo. Ne nago ari uwe investing. Umuryango urafunguye. Rero ubwo rero ubwo bivuze ko rero nimba ari umujyanama n'inyunganizi byose hari icyo abiziho ibyerekeranye na YouTube channel ya papa cyane. Twabonye yagarutse. Ibyo nayo ngiye kumubwira ni felicitation cano yanyu twabonye. Hari hamaze igihe kirekire. Bundi bibiriya bivuga neza ngo nuko rero mube umunyu w'isi. Sibyo? Twebwe twirinze kubisukara ngo ibimonyo bitatu tutandagira. Duhitamo kwibera umunyu. Hamwe no gusenga uwiteka akora imirimo itangaje caniragaruka. Imana ishimwe ubwo bataduciriye akaba wa muvandimwe ngo bavuge ko yaba yaragurishijwe kandi noneho igarutse mu bihe byiza nyuma yuko hari abatatwifuriza ineza bari badutaye ahantu habi cyane mu manamanga ariko Imana si nk'abantu kandi buriya cyane cyane buriya abanyamakuru radio presenters TV presenters iyo bakuri hafi iyo ufite abantu ufite byose ariko iyo ufite ibintu udafite ubumuntu birya bintabari zero yego twashimye imana rero kubwo kugaruka kwa cano ye mu gihe yari mu bihe by'agahinda kenshi ari amagambo ya postinze kuri IG ngo nibitangazamakuru biyafatiye hejuru ndabafite hano yo kuvuga ngo muramara gusinda ibyuma mukajya mu bo interview bw'amafuti kumvuga nabi ngo harya ngo mwaranshyinguye nako ngo mwanteye umwakuda niko njya numva mwiga niko njya numva mwigamba bro twe turasenga ntago Yehova yatuma turaburiza ibaze ko mbahangayikisha ndi umwe nta rebo nta manager nta sponsor nta sugar mami nta na diaspora mutamu ndambira ngo imeneremo ahubwo mujye munashimira ko nasize mbubakiye cano ubu ikaba ariyo ibatunze abantu babagabo ko koko mwirirwa mukoresha imbaraga zanyu mu gusenya ibyo muvuga ko mwubatse ibaze gutinyuka ukansibira indirimbo uzi neza ko zantwaye imbaraga n'amafaranga kuri cano nayo nakubakiye wazisiba kuri cano yawe ariko ntuzazisiba mu mitwe y'abantu iyo message se sha wabuzwa n'iki kuyifite hafi niga ndu munyamakuru kuko ari mishaza so munyamakuru kandi mu kiganiro hasangira ibibazo na papa cyangwa oya hari cano nagize bakayisiba indirimbo naririmbye bakayisiba ibyo bintu ntuze kubibaza yabuzwa n'iki kuba yibitse si ibintu yakubise runaka Nawo umuntu mentioning ariko inkubisi yamabye irayitarukiriza kuko buryo turareba bagize ndindira ibyo ni ibyawo buriya baravuga ngo umugisha ni nk'imbeho umugisha ni nk'imbeho ni wa buri mu makuvurori byanze bikunze ku buryo mu mvugo y'ikinyarwanda harimo amakuvurere yishakira inzira mwateguye baganiriye mbere babu baje bavuga ko IQ yawe iri hejuru nka bipinga urumva ukuntu ushatse igisubizo ati umugisha ni nk'imbeho ni
ari kuvureri yishakira indi. Wiyarosa imbehe ikanga kaza. Sinago wari wiyarosa ngo umvurimo no gutitira. Uburwayi. Yego, wari ugiye kutubwira kuri ano magambo n'ubundi papi. Impamvu nyasomye nuko wari uyakomoje. Ayo magambo somye. Ntabwo ndi bujye kure y'ukuri kwayo. Nta n'ikintu ndi buyatindeho. Icyo dushima nuko nkuko yavuze ko Uwiteka nyinga batamukoze isoni. Ijambo rye ryarambwiye muri ibiri ngo nukora nshobozwa byose na Kristo mpa imbaraga. Yego. Rero Uwiteka yakoze imirimo itangaje abafashije papa cyangwa uziko Peti yigeze gukora urugendo avuye hano mu masaha saba z'ijoro. Agiye kureba umuntu bamurangiye rubavu ati uyu niwe uragufasha kuba wagarura cano yawe kandi aya masaha nagera utaramugeraho. Arabagiye. Yarabirangiye. Ana hageze umuntu ahita agenda. Nta ibyo bindi rika tubyihore. Nashaka kwerekana inzira y'umusaraba yaciyemo. Ariko iyo uzabukomeye ni ngombwa ngo uce mu bikomeye. Buriya urebye imodoka iyo igenda mu wumva imeze neza cyane uzamura kayesi. Ugera mu bushyuhe mu bukonje ukazamura ubushyuhe. Ntago yo yakubwira iti buriya uzinyundo nakubiswe kugira ngo urimo kunyigaraguramo. Ibyo rero by'amacano bireze muri iminsi ariko tutaravira no kuby'amacano ubwo roka heruka no mu kiganiro bamubaje kugerekeranya no gusiga indirimbo za papa cyangwa arabihakana ravuga ati reka kandi no magambo yaje nyuma ya interview ntago nshaka kugira ikintu nza kuvuga kuri roke ubwo nshaka kuvuga kuri side yanyu nk'umujyanama ndetse n'unyunganize mwege mufata ko ari roke wabasiba indirimbo umujyanama utanga n'inyunganize iki kibazo nacyo ndi bugivugeho yego Uwabikoze wese abyigaye yumve ko ari umutima w'ububwa ariko njye y'inkuru urumva papi iyo nkuru uri guceceka ariko iyi nkuru njye nayitekerejeho ngerageza no kwikoraho narize zanjye bishobora no gutuma ngira ikintu mvuga kandi nta ruhande na rumwe uhagaze mbogamiye guteza amatwi buriya uzi bimwe mu bintu njye buraya ibintu byinshi bifasha kutagira uruhande mbogamira sibyo ariko ubundi ni wowe umunyamakuru muzima birimo na tweet nanditse ejo buriya njye uruhande rwonyine nabogamiraho ok nabishatse nanjye ni umuntu nabogama ariko nta n'impamvu yo kubogama ahantu nabogamira ni ku Mana honyine ahandi hose bro ni na etage n'ibindege irashuka gukomeza ubuzima gukomeza ubuzima ni urwanda guserekane kuvuga urwanda sureba iki kiganiro twese twaguruka tugasohoka mejo kigakomeza cyane kandi kikaguma cyitwa cyakira n'ubundi zina rigakomeza ni zina rigakomeza niyo mpamvu rero his excellency avuze ngo nazagira umuntu batera ubwoba ashanga babwire ko mungo mutabaho mutamufite ntago bibo busi ninde niyo mpamvu giye navuga ntuvuze ku kiganiro ko yakoreye hano agahakana iby'indirimbo ariko niba nibeshya niba narabyumvise hadi hari akantu yavuzemo ku kuntu cano ye yabaye demonetize muri icyo kiganiro cyangwa ahandi hantu demonetize cyangwa nayo yabanje kuburaho gato hari ibintu nk'ibyo yavuzemo warabyumvise eh ngo uko yabuze igaruka indirimbo ntazi kiriho igaruka ariko irine na monetization arayibura kandi niba nkurikira hari n'ibintu ashobora kuba yarafunguye ejo bundi byindi cano ariko stari mazina iyo ntago nyize oya hari cyane ejo bundi ya kimomo niba ari kimomo news cyangwa roki wati nabonye cyashya cyashya ijya hamwe ibintu bya documentaire n'amakuru n'ibyo cyashya warayibonye nise kuki ntanarize mukora muri ibyo bintu none se ko dukora nawe kutayikora none se ukabukeka ko bamuripotinze ikintu ngiye mbona twaba turetse gushyira to me 100% maje nk'umunyamakuru nge navuga ko muri izo message papa cyangwa yavugaga roki wenda mwe muri kubica ku Rwanda muri kubitinya sibyo ariko njye nabivuga kuko niwe bakoranye ni hindirimbo ze zari ziri ni nabo bo bavuga ko babyubatse byose ntago rero najya kubica ku Rwanda kandi kuri ndi kukubona ni habone ko ufite ukundi na wazaza kutubwira ni roke yavugaga ariko nkaba navuga ni si nishimi byabaye kuri papa cyangwa kuko njye w'ibyambayeho birenze ibyo bubaba barafite ndabwumva namba nawe byiburiye yagarutse hari uturirimbo duke yafite hari no wabura tubura burundu eh hari none wabatubuze burundu mane ubwo bare rero afite ndabuze nawe byakubaye ufite experience eh ntabwo ndi ikigoryi cyo gukina ku mubyimba umuntu ahubwo mfite ibibazo kuruta ibye sibyo ariko maranga mutima ntadutware yego
ngo duhite duterura ibintu byose bisinde tubitsindagire kuri roke. Umuniga niba yaravuze ko utaza kutwangisha roki utaza kufata icyo uretse gatoya iyi message nayo mvuga neza ndindira ariko yo niyo mpamvu mbajije iyo message usomye uretse gatoya ahubwo wowe ntuze kutubiva mu rwango muri roki ngo mutwangishe ukore interpretation y'ibyo tutavuze iyi message basomye ni nge wazanditse ariko rero naribajije papiro ngo ibintu byose birimo kugenda bisasira oya muvuze ngo turiceho ngo tugende nimba ugiye nyabugogo cano Rwanda ndetse ukomeze ujya gusenguruka Remera visa ku kintu ico pita kozere ico ndasaho ku ntego mwivuga ngo reka tubiceho tugende already message bisinde mwarabitereye mu biterika kuri roke ngizi barazisoma nese urumva bari kumuvuga neza cyane ko nusoma commentaire bitekerezo birenga magana ngahe biriho birashira mu majwi roke urumva bari kumuvuga neza situbaze tuyemereye uko atari neza rero mwiterura ibisinde wivuga ibyo hari umugani nyarwanda uvuga ngo zitukwamo nkuru uko byagenda kose zitukwamo nkuru ubu umukozi wawe mu rugo nugenda ugasanga yamenye ikirahure cy'inzu ukodesha hazabazwa uwo mukozi cyangwa nyiriza zakubaza kupita ngo ikirahure ko cyamenetse cy'inzu nawe wazi umukozi ngo cyamenetse gute ninjye agomba kubaza birumvikana ibindi se ushaka nibi nanjye sinkosheje kuba mwarabibajije Roki n'ubarega bamubajije niki se bamubajije cyaka kuba kumushinja umuntu kwagiriza umuntu ibintu ni nko kubimubaza yego eh nico navugaga kuna izina ryanditse ari kuba ariko nyirubyisobanura wowe nubwo nubona mundi muntu uramutubwira niko navuze navuze tumakanya ambwira undi ubusa hano harimo umakanya ambwira undi niko nanye navuze hano harimo melodise tucheke melodise niwe nyiricano cyangwa niwe uyikontrola urumva rero ko byavuze niwe wa producer niko byanze bikunze ari wa prodinga kuri yo channel kandi buri wa prodinga ariko abana prodinga n'ubaga bavuga ngo ntago bamwira none se papi ya papi none se rika mbabwire kwanza nta n'uwo ndi wawe yego urumva nditunze bro aha kandi his excellence yera bifuze mbisubiye mu ngo nta muntu wavuga ngo ntago muzaba ko mutamufite ngo umugabo arigira yakura cyaraboreza manega ibi biboro murimo mukinamo yes mwa murimo gukina mu mutungo mu byubwenge urabyumva abaniga baragiye bakora ikiganiro bavuga ko support ba papa cyangwa kirahari ari kumushyingura sibyavuzwe bikajya ku karubanda ibyo ayo magambo akurikirwa no gusibwa kw'indirimbo ze none uwavuze ko support yaho umuntu ari kumushyingura gusiba indirimbo sicyo cyoroshye akose ko ibyo bintu ari sibyavuzwe se sibishije ikintu cyawe kiri potinze ko bigaragara nyine oya iyo cano yari ntabwo ari kuri potinze ariko cano yariye cano yariye yo hari zaba mbinoza ari ziri afite ubushobozi bwo kubisiba cyangwa akabikuraho ntabwo yakuri potinze kandi ariye hari cano ariye ayikoreraho ahubwo ikintu kimwe nabona iyi show bizi yacu nko kiri kugenda ikura rika twigiremo ubumuntu ubunyarwanda buto oya mbere yuko ukiraho ubumuntu n'ubunyarwanda ntago ndarangiza igitekerezo cyanjye kirangize yego nibyo ndavuga ko mudakwiye guterura ibisine ngo mubitereke kuri roki kuziye mpamvu kubera yuko kubera ko inkunga yatangara kumushyingura kubera sinzi icyo kiganiro gye sina nacyumvishe niwe wabivuze niwe wabivuze ari kuri MIE hasabwe inkunga y'iki bamaje kuri papa cyangwa bamubaza ngo iki ujye ucyumva biterwa na context bro none si bunda banza njye kucyumva ngaruke tuganire wewe wabyumvishe tubwire uri umunyamakuru reportage ni MWS cyangwa ariko papa biroroshye biroroshye njye context wo bro reka nguye nk'urugero babu reka nguye nk'urugero ushobora kumbaza umuntu dufitanye ibibazo ukambaza uti kubona arimo gukora agerageza azamuka ntiwamushyigikira ukamutera inkunga ibyo bari banamufashije bigakomeza ngiyewe bitewe n'imyumvire yanjye nkakubwira nti aho ibyo yankore yuko mbibona ubikira ikintu namufasha cyonyine keretse yitabye Imana nkatabari wabo nkamukingura ibindi byo yose bye sinabizamo usibye urupfu rwe aho ngaho ngiye nabyumva niba umuntu yarababaye aravuga ati naza kugusezeraho bwa nyuma gusa nta kindi nta mbaraga zanjye nakongera kugutaho papi we akabihuza nuko kereka ahubwo nibo baravuze ko bamwica bakamukingura
I'm going to go to the house. Ariko ari ari sibye usibye imibiri kiri mu mwuka twabuze abantu bacu nitwabona n'uburyo bwo kubashingura bro ndi kuvuga ubu ngubu babonye ababakira reka ibyo ngibyo turi kuvuga ubu ngubu ku buryo hari imibiri ariko ikiri mu buruhukiro bw'ibitaro bitandukanye yabuze banyirayo na leta rera yishingura iyo ngiyo leta irayishingura no ujye utinya leta irayishingura babu ujye utinya ku muntu bamuhamagara kwa muganga bakamubaza ku muntu we akababwira ati ni mu mufashe gupfa ibyo bintu uri kubihuza n'iki pita ni mu mufashe bihuriye no gushingura twavuga ni mu ruhure nyine bihuriye bihuriye he no gushingura ndi kukubaza ariko yavuze byo gushingura papa cyangwa yararushye ni mu muruhu papa cyangwa yararushye ninde mu muzi wapfuye akaba urumushingura nabyumvise papa cyangwa yararushye gwe yararushye eh namungani kandi ntago serum ari kongerwa mu rukoza nakuri yabarushye mutaruhanye ubwo se urumva umujyanama wowe atararushye ngewe nari narindi mu mfa kuko ndamuruze ndamuruze bibazo niba arushye nge nari mu ndapfa ngise wabazaga iki wabazaga iki bundi nuza kuko cyabwiraga papi icyo nabwiraga papi ngewe mbona muri analyse yanye ni nabyo nahereho mbona byanze bikunzira ya channel ya Rocky yaragize ibibazo Either urumva niba yarajemo kuyiburaho cyangwa akazamo kutaba kubura monetization ibyo ari byose yagize ibibazo ntari buze kumenya ibyo ari byo nk'umuntu udafite amakuru yizewe Peter noneho muri ibyo bibazo reka nsoze igitekerezo muri ibyo bibazo hashobora kuba hari undi muntu wazikuyeho cyangwa na Rocky nawe akigira wene inama yo kuvuga ati ubwo mbuzi monetization urumva cyangwa cyano biri kugenda gutya ni inkuru ahizi indirimbo kuko ikurundi bubikigikire bimwe mu bintu bituma YouTube ishora kudemonetize channel yawe nukuba idafite musimamo either you an artist in the channel ya music mu gitondera byutsi bayibi ejo bibaye gutya na gutya kuburiyo stability kuri channel bishobora gutuma ubura monetization ese ubundi Peter reka none nanjye nkwibariza kano gatoya uziko ariko ibyo bintu nimo kubibwira injije cyangwa urimo kubibwira abantu nazo turi kuganira none ikintu giye kwibaza nta myanzuro dufashe turi kuganira ngewe icyo ndi kwibaza ufite amakuru yisumbuye niba ngewe icyo ndi kwibaza babu babu niba papi afite amakuru yisumbuye kuri analyse twakore nk'abantu bari ku ruhande mbere yuko agira icyo avuga reka nanjye mbaze Peter reka mbaze Peter ibanza kuguha message bakakumenyesha oya reka mbaze mbaze Peter reka mbaze mbaze message ivuga ngo iki message ibyuka mu gitondo ikubwira ngo twa decidinze ku demonetize YouTube yawe nta warning itanga Peter reka mwibarize gatoya nta warning itanga reka mwibarize gatoya good morning ukayibara akagira we decided to demonetize cyano kubera yuko mbere yuko ibyo bibaho banza kuguha na warning ibaho kuri demonetize oya reka tureke ibya warning Peter wewe watunze cyane Peter mwakira Rocky hano ntabwo natunze cyane yitubwire Use yaba yageze no mihanda turatunze Use ibicu TV yaturabimenye ko ari yawe Nabyo twari none sundi Peter Peter reka mwibaza kano gato Jaje kugenda gute kuri yo cyano yawe ndagusabye Njye reka nibarize Peter kano gatoye mwakire Rocky hano mbere uko ngo ukuri kumva ko akoza analyse nawe wamubwiye ko akoza analyse kubya kupacyangwa nyine urahagaze hano uravuga uti nakoza narize ngewe oya nako byose bayabakira kimwe ariko nanone Peter nyine gute none kuri bano uri kubasaba amaranga muti nuko oya reka ngubwire nuko Peter yavuze ngo nari kujye ku ruhande nuko batari kuduha amakuru kandi bakaba bafite wasi ibyo ibiri ku mutima burya ngo bifitiye amaranga muti wowe yasabye we Peter yifitiye amaranga muti maye ashaka kugira ngo amaranga muti maye anire muri analize agira muri twebwe ariko papi reka ngubwire nje nta ni kibazo mu gihe amakuru naba mfite anyemerera kugira ayo maranga mutima nkategereza umuntu nanafite uyu munsi nanatumiye mbere yuko ngira icyo mvuga ambwire nawe side ye mbone ku hinduka cyangwa mfate undi mwanzu cyangwa winani ejo ibi bintu urumva babu ibi bintu iyo nza kujya hari hanze nkabivuga naricarana n'impande zombi
nesucuranye n'impande zombi kandi uhari uri ku ruhande rwa papa cyangwa umuvugira n'irindira no papa cyangwa uri kuvugira urundi none rwasegaye oya urwe rwarivugiye we yarivugiye roke yaravuze ati nyene narabyutse narabyutse nsanga nikubivuga nk'umuntu wamukoresheje ikiganiro yaravuze ati ngene yarabyutse nsanga indirimbo zavuyeho cyano nabanze kuyibura nk'umuntu umvishe ikiganiro aranavuga ati cyano yange mwara idemonetije akamwunganiza mu byashobye ati amashari yanyu se cyangwa yari impuguke mu by'ubushakashatsi impuguke mu by'ubushakashatsi akamwunganiza mu bya showbiz ashimangiye ukurikire yaravuze ati amashari yanyu se sha cyano yange ntimwayidemonetije uri kumva ati amashari yanyu cyano yange ntimwayidemonetije ati namwe mangira ishyamba ya rero umuniga aravuga ko cyano yabayidemonetize yabanje no kwiburo aranabyuka asanga indirimbo zagiye ndi gushaka umuntu hakubwo surumva ba wo kurundi ruhande ufite amakuru yuko byagenze urumva papi yaza hano mu kiganiro akabeshya Yamzenga baniga barabyutse bifuza gushyingura umuntu barabitangaza ku karubana. Erega buriya akamukararema. Mujye mwirinda mu byo muvuga kuko byanze bikunze hari igiye wigamba ikintu cyaba. Bakavuga baravuga ko igurukanye umusatari yo bavuga ko iyo ari yamaze. Kandi none bagacumuga mu kinyarwanda ngo hatakanyira ubukozwemo nyirubugurukanwe nakebo arumirwa. N'icyo nsoreje gukora ibyo nta kindi ndi bubivuge. Ibintu muzabyibarize muri atwikira muri kinyiranyindo ari umuntu wanditse message ngo ese papi ko yari inshuti ya Rocky mu gihe cya covid bahararanye bakorana interview nyinshi baje gupfa iki mutu nta kintu dupfa na Rocky Rocky n'umuvandimwe ni inshuti ariko nanone byabaye ntibyarika kuvuga yego wonda musubije ibyabaye cyangwa ibyo yakoze ibyabaye ntago ari yari weyashinjije yakoze yabikoze turi kumwe umukozi wawe amenye kirahure uwo muntu yumve message neza papa oyambabarira ahubwo interpretation izanyu zimeze nkaho hari ikindi kintu mushaka oya dutindi numbe akari mu nda yiko bakamenya kamenywa n'umwiru na nyira yesho ari wa menye kirahure no ari ko kibazo akari mu nda yiko bakamenywa n'umwiru na nyira yo byore ikibazo ni kimwe kuva batandukana bombi bombi bari yagifite access iri full oya urukuvuga ngo ari ndirimbo kuri mani papa cyangwa nta access yari afite niko tubyibwira ariko ni nayo mpamvu papa ari hano mani yatubwiza ukuri umuvandimwe igimvura yamunyagiriye abonye ko ari bwari kubonaho yugama muri kunchanga muri kunchanga cyangwa muri yo context wicanje mbere yuko uza muri kiganiro wewe wagakwiye kuba ubizi ni gute se bibazo papa cyangwa oya ni gute papa cyangwa rero ko ibibazo bafitanye baba bagisangiye cyane mbere yuko ujya no kubibaza umuntu kuyo bagira access bose zuko bikaza cyazo bikubazana muri kucyumva twibarize neza ara ukinira mu kiganiro bazaho batangiri umbaho batangiri ndugira ngo hari cyane ya mbere aba bahungu bombi bagikorana banyuza gahindiriye shobora gusanga ari natwe turi kwibeshya n'ugira imunye n'izo kugira abantu babyumve neza kuruta bari cyano ba urubuka ruka beshi rego uyu yari manager wabo yitwaga ngo ikiyo cyano ariko se yitwaga Rock Entertainment n'ubu yes cyano ijya hindirimbo zose bazabambe bari kumera basho mura bari nyine mbere yuko hari nindi yabanje kujya uyu mukobwa yite Merine Penze indirimbo yagiye kuri iyo cyano ariko yo barayise ese ubundi kingire wisi mbere yuko ahitinga nka papa cyangwa yitwaga kingire wisi na mbere yuko ahura na Rock ntiyari afite indirimbo ze yarazifite nyinshi cyane zari he Aragacano zajyagaho zimwe yakoranye na babushari. Zari he? Hari album yigeze gukora mbere yuko ahora. Album yari naremereye yari aho. Zari he? Ntabwo amareke ku munota z'amateka ye. Ubwo se uragiye no kumbaza ibitaro yavukiyemo. Amateka ajyanye n'umuziki nawe. Kinyura bwe. Ariko ziko amazi kubona. Niba amatara yarakaga cyane niba atarakaga mu bitaro. Niba yarabyajwe n'umuganga umwe cyangwa ni babiri. Niba mama we baramukoreye. Urabona ko bazati bise byaje cyane. Wego abona nabyo mbikubaje ni mu buhanga bwa. Arato wasobanukiwe Dani ibyo wabasaga. Hari kibazo na n'ubu ngundi. Oya aracyari kubaza. Hari imikiru twibaza rata. Hari ibihangano bya Kingire wisi imbere byari birahandi hano. Yego. Ariko ahora na papa cyane. Ahora. Be. Ari umwamwereza abaruhukiye akazi akomeze ku pressure. No kugendana na babu cyane biri kugukoraho. Nari kugendana na babu. Ari uburyo ibintu byabaye twisted. Abandi ntari gukaca ingapa. Eh. Ngo hari incident bi nari ku. Hari byangaro bya kera bya si. No hari na cyano yabaye rikava. Buretse umve rero katugusobanurire. Papa cyangwa amaze gufatana na Rocky. Bakorana na Rocky.
bashyize ibihangano byo kuri channel Rock. Ndayibuka Rock Entertainment. Batandukanye ibihangano bigumaho. Bigumaho. Papa cyangwa aragenda atangira channel nshya. Ashyiraho indirimbo nshya. Ariyo yera busubu. Noneho channel nshya yarabangira bura. Ndabyibuka. Irabura bibaho hagishyiyeho iminsi indirimbo zari kuri ya channel yakoraniragaho na Rock ya Rock zirabura. None uyu munsi habaye recovered ya channel nshya. Ya channel nshya. Yafunguye ubwo yajyaga kuba independent artist mbere yuko ahura na Rock. Niyo yagarutse. Ariko indirimbo zari ziri kuri ya indi ya Rock izo zaragiye. Ntabwo ziracyabuze. Nge nabaraga. Nari nki ubwonko bwanjye bwose buri kuri ya channel yagiye kanaga. Baba ya. Ibintu by'ibihangano. Ewa we, numvaga nk'iyo text. None se reka tukubaze nk'ikibazo. Reka tukubaze nk'ikibazo cyoroshye. Papi, kubera ko yirikodinga aka nipamburisha ngira nakabyumva. Ngira ko za outsourcing papi. Iyo update wakoze washingiye ku. Oya banza wumve. Nge narebye umuntu bizi. Uri kubyuka. Imuguye. Imuguye ukabona umuguye. Eh. Ndamure, nanamuzungwa. Ndabimuheza nambwaga ati bibintu binkureme akantu. Mbe ndimbe. None ubikoraho update. Umunsi ntazi birinze bigera uyu munsi wa none utaramenye imiterere y'ikibazo ikibazo nari nyiza ahubwo nyizi gice none hari umugabo inyanza witwa Busike oya rubagereranye mane ntabwo ari byo ngiye kugereranya yavuze ngo hari umuntu wapfuye ati ndapfuye ninde ngo ni sitina Papi waruraho rero. Papi uri umugome kabisa. Bikomeje kugorana. Nabe babwiye ngo muri imyanda 2024. Ndasaba ko ibintu byose tutabikira mu buseriye naho nitubikira mu buseriye tuzaturika umutwe. Turaza kuturika. Ntabwo bizatworohera. Ariko papi rekana namusubiza inyuma. Ngiye buriya impamvu namubajije bya baroki buriya byo twanabirangije umva yanumvishe. Ngiye se ndavugira nde muri bose. Urumva yumvishe. Papi yagutunze urutoki. Oya mbabari. Urumva. Ngiye impamvu namwibarije anakomoka reka nyimubwire. Sinzi impamvu nishyizemo kushobora kubukomoka hafi mu nce za Nyamasheke na Rusizi. Nyuma nkakubwira impamvu narimbi kubajije rero niba narishyizemo aho. Ubwo wahishyizemo komeza inzira watangiye papa reba nk'umuntu w'umugatsa wahisemo neza na nyagasani muri kumwe papa ariko n'umuntu w'umugatsa ugahita banabyiyambukiye nyabarongo papa tuye mu gatsata ariko papa ameze nk'umuntu w'umugatsata kabisa oya uburyo akorera ibiceri Happy birthday to you, La Papi. Happy birthday to you, La Papi. Kugaruke mo agati. Nizibiko. Akira. The Choice Live.